gihugu kigeze kugira ibigwari. Nicyo gihugu kigira intwari. Ubutwari ni ikintu gikomeye buri muntu abagomba kugira. Intwari zibaho kubera ko haba hamenetse amaraso. Kuko biragoye ko umuntu yafata izina ryo kuba intwari agihumeka umwuka w'abazima. Ni benshi cyane bakitiriwe ubwo butwari, ariko ntabwo waba intwari ugihumeka. Urwanda rwafatanyije n'abanyarwanda n'inshuti zarwo kwizihiza umunsi w'intwari. Intwari z'u Rwanda zakoze ibikorwa by'indashyikirwa kugira ngo u Rwanda rube rutengamaye nk'uko rumeze uyu munsi. Habaye ibitambo by'amaraso. Abanyarwanda bose barakangurirwa kuba intwari, bakarwana ku gihugu kabone n'ubwo ibintu byaba bikomeye. Intwari zikora ibikomeye. Ijambo ry'ubutwari rya Major General Rwigema ryabaye imbarutso y'ubudacogora ku Rwanda rushya rutengamaye uyu munsi. Muri iki kiganiro cyacu tugiye kuganira ku butwari. Fred Gisa Rwigema ni imwe mu ntwari z'u Rwanda. Twibuka uyu munsi ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri buri mwaka. Fred Gisa Rwigema yavuze ijambo ry'ubutwari ndetse rifatwa nk'ubudacogora ku Rwanda rushya dufite uyu munsi. Tubahe ikaze muri iki kiganiro. Muze tuganire kuri byinshi cyane bijyanye n'ubutwari, by'umwihariko kuri Fred Gisa Rwigema, intwari y'u Rwanda, umusirikare ukomeye cyane warwanye mu gisirikare cy'u Rwanda RPF, avuye guhesha ikuzo Yoweri Kaguta Museveni wari umaze kuva mu mashyamba akicara ku ntebe y'ubutegetsi muri Uganda. Mwese muze tubane muri iki kiganiro, tunabibutsa gukora subscribe hepfo gato iyo video murimo kureba. Kuri uyu wa mbere Gashyantare 2024, u Rwanda rwizihije umunsi w'intwari ku nshuro ya 30 ku nsanganyamatsiko igira iti ubutwari, ubunyarwanda, agaciro kacu. Intwari z'u Rwanda ziri mu nzego eshatu. Urw'imanzi rugizwe n'abatakiriho baranzwe n'ibikorwa by'ikirenga birimo kwitangira igihugu. Urw'imena n'urw'ingenzi. Mu rwego rw'imanzi harimo Major General Fred Gisa Rwigema, umusirikare watangije urugamba rwo kubohora u Rwanda mu kwakira mu 1990 ayoboye ingabo za RPA zari zishamikiye ku ishyaka rya RPF Inkotanyi. Fred Gisa Rwigema yavukiye muri perefegitura ya Gitarama mu 1957, nyuma y'imyaka itatu ahungira muri Uganda hamwe n'umuryango we biturutse ku rugomo Abatutsi bakorerwaga rwakomotse ku mpinduramatwara yo mu 1959 yiswe Muyaga. Uyu musirikare yakuriye muri Uganda ndetse ni naho yize amashuri abanza n'ayisumbuye, kugeza ubwo yagiye kwifatanya guharanira ubwigenge bwa Uganda n'abasirikare bari bagize umutwe wa Fronasa wari uyobowe na Yoweri Kaguta Museveni, perezida wa Uganda kuri uyu munsi. Abazi Major Fred Gisa Rwigema abasobanura ko mu gihe yari muri Uganda yagaragazaga icyifuzo cyo gutaha mu Rwanda, ariko wenyine ntiyari kubyishoboza mu gihe igihugu cy'u Rwanda cyayoborwaga n'ubutegetsi butifuzaga na gato ko hari impunzi zataha mu rwazibyaye. Politiki yo guheza impunzi iyo zari ziri yahabyara Imana yo yatumye mu 1946 Yoweri Kaguta Museveni amaze kujya ku butegetsi bwa Uganda. Habyarimana Juvenal avuga ko u Rwanda ari ruto cyane nk'ikirahure cyuzuye amazi umuntu yasukwa handi agahita ameneka. Icyo gihe yasabye impunzi kuguma muri icyo gihugu barimo. Habyarimana yagize ati tuzakomeza tubasurira aho bari nta kibazo. Amagambo ya Juvenal Habyarimana ni amagambo yababaje cyane Abanyarwanda, by'umwihariko abari bamaze imyaka myinshi barahungiye muri Uganda, kuko byumvikanishaga byeruye ko badahawe ikaze mu gihugu cy'u Rwanda cyabibarutse. Fred Gisa Rwigema yigeze kuvuga ati u Rwanda rugomba kuva mu karengane byanze bikunze nubwo byazageza ryari, ndetse naho bamwe twe twaba tutakiriho twaba twarapfuye. Ubu butumwa bwa Fred Gisa Rwigema bwumvikanishaga icyifuzo cy'uyu musirikare cyo kubohora u Rwanda. Akarengane gakomoka kuri politiki y'ivangura ry'amoko kari kamaze imyaka myinshi bigizwemo uruhare n'ubutegetsi bwaruyoboye. Abanyarwanda babaga mu buhungiro mu 1979 bari barashinze umutwe wa politiki witwa RANU, Rwandese National Unity, wari ufite intego yo kurwanya politiki y'ivangura ry'amoko
n'ingengabitekerezo ya jenoside. Nyuma y'umwaka umwe gusa Yoweri Kaguta Museveni agiye ku butegetsi mu 1987 LANU yahindutse RPF inkotanyi, ishyaka ryashibutsemo umutwe w'ingabo witwaga RPA, bigizwemo uruhare n'abari abaofisiye mu ngabo z'u Rwanda barimo Fred Gisa Rwigema. Abanyarwanda bahawe imyitozo ikomeye cyane ya gisirikare kugeza ubwo ku tariki ya mbere ukwakira mu 1990 batangije urugamba rwo kubohora u Rwanda. Abasirikare ba RPA batangiriye urugamba muri Kagitumba mu karere ka Nyagatare, gusa Fred Gisa Rwigema ntiyabashije gukomeza urwo rugamba kuko yishwe ku tariki ya kabiri ukwakira mu 1990. N'inkuru y'incamugongo ku ngabo z'u Rwanda zari ziyemeje kuza kubohora u Rwanda ingwe y'igitugu. Nyuma y'urupfu rwa Fred Gisa Rwigema, byabaye ngombwa ko Paul Kagame wari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aza kumusimbura ku rugamba. Nubwo Fred Gisa Rwigema yari yarapfuye rugikubita, inzuzi ze zabaye impamo kuko abasirikare ba RPA batsinze urugamba tariki ya kane Nyakanga mu 1994 bakuraho ubutegetsi bwariho, banahagarika jenoside yari imaze iminsi ijana ikorerwa Abatutsi hirya no hino mu gihugu. Insinzi y'uru rugamba yakurikiwe n'ishyirwaho rya guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda. Yari ifite inshingano yo kugarura ubumwe bwari bwaratakaye mu gihe kirekire u Rwanda rwari rumaze ruyobowe. U Rwanda ruyobowe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuva muri 2000, rumaze kugera ku iterambere benshi batekereza ko ridashoboka bitewe n'amateka mabi u Rwanda rwanyuzemo mu gihe kirekire. Ni icyitegerezo ku ruhando mpuzamahanga, ndetse benshi barimo abakuru b'ibihugu baza kurwigiraho byinshi. Ni u Rwanda rwashibutse ku giti cy'umuruho, rufite icyerekezo gikomeye cyane. Ngibyo ibyo twamenya kuri iyi ntwari Fred Gisa Rwigema. Amateka ye ntabwo tuyakozeho, ahubwo ni insanganyamatsiko y'uyu munsi igira iti ubutwari ubunyarwanda agaciro kacu. Turabakunda cyane, mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Reka tubifurize kuba intwari zizira ubugwari, kwitanga ari byo bizabaranga nk'abanyarwanda. Mukore subscribe hepfo gato iyo video murimo kureba, ubundi tujye tubana namwe buri munsi.